Action. Ni kuri Kwizera Yesu TV ndetse na mama Charlene official. Reka tubasuhuze, reka tubakire aho muherereye hose. Ubuntu bw'Imana bukomeze bubane namwe. Reka twakire abatumirwa mu kiganiro, mama pasteur, papa pasteur ndetse na evangeliste mama Charlene. Reka dusabe papa uri hagati yabo adusengere Imana. Amen. Mwami Yesu, turagutumiye muri iki kiganiro. Twifuza ko tuyobora mu byo tuvuga byose. Kandi ibyo tuvuga byose bikazafasha imitima y'abazumva iki kiganiro bose kandi bikaguhesha icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Reka tuvuge ku mumaro amatorero afitiye igihugu cyangwa se mu bihugu. Hanyuma turebe se umumaro urakenewe, uraboneka, urahari cyangwa nta uhari, niba udahari bimeze gute cyangwa byagenda gute. Reka duhere kuri mama Charlene. Okay. Umumaro itorero rifite mu gihugu uko biri kose ni umumaro munini. Yego. Ni umumaro munini ndetse hari n'ibintu byinshi byagakwiye kubakira kuri uwo mumaro w'umukirisitu. Yego. Kuko navuga ngo abakristo ni nk'abambasaderi b'Imana mu isi. Yego. Ubundi umukristo ashobora guhesha umugisha cyangwa kazana umuvumo ni ibintu bibiri ashobora gukora. Iyo yitwaye neza akagira ubuhake bwiza kuwiteka azana umugisha kuwi mu gihugu, ariko iyo yitwaye nabi Imana ikamureba nabi hazana umuvumo. Yego. Umukristo rero afite umumaro ukomeye kubera ko no kuva kera kubw'abami muri ba Yosu wabariya aho bagiye bakora umurimo w'Imana, babahanuzi ba Yesaya, ba Yeremiya n'abantu bajyaga ku bami Uwiteka batumye akababwira ngo genda ubwire umwami runaka kubera ko hari ikintu nenda gukora, hanyuma we abigenze gutya na gutya, hanyuma abami bakagendera ku murongo bahawe nande n'abakozi b'iki b'Imana. Kandi umurongo bahabwaga n'Imana byabaga ari mahwi. Yego. Nimba Uwiteka yaravugaga ngo mugiye guterwa koko byabaga bihari. Iyo Uwiteka yavugaga ngo nzarwanirira umwami runaka koko yaramurwaniriraga. Bimwe byagaragaraga ko Imana n'abasenga nabo bakozi b'Imana bafitiye umumaro igihugu. Hari igihe Abisiraheli bajyaga bakora amanyanga bagakora amakosa, Uwiteka akabakubitana n'abami babo mu gihe banze kumvira amaso yabo akabireba. Hari n'igihe Uwiteka yivangaga akabana n'abami akavuga ngo nkomeje ubwami bwawe, kandi ingo intebe ndayikomeje nta muntu uzayiguhagurutsaho, kandi koko bagatsinda. Rero Uwiteka wabagaho icyo gihe n'imbaraga yari afite n'ubu aracyahari. Hari ibintu dushobora gukorera Imana bikayikora ku mutima, navuga ngo ni nk'imyitwarire myiza, hanyuma ikaduhera umugisha iki igihugu. Hari igihe kimwe icyagiye haza nimba ari umutingito ibirunga byarutse ari ku gisenyano bagahunga. Hari n'ikindi gihe cy'ibi byorezo cya COVID. Rimwe sinzi ukuntu nasenze Imana, hari ukuntu njya asenga Imana mvuga ni nk'ibi ni ibiki. Imana yambwiye ijambo rikomeye, yarambwiye ngo ibyago byose n'amakuba mubona mu gihugu cyangwa mwumva ku isi nta handi bituruka, ibyaturutse ku bantu basenga babiretse ahubwo bakivanga n'andi mahanga, basambana nabo bagasambana, bagikuzimu nabo bakajyayo, baraguza nabo bakaraguza, bakagambanira bagambana nabo bakagambana, bafungishanya nabo bagafungishanya, bakangana nabo bakangana, niho byaturutse. Noneho rero nimba abantu bakora amakosa Imana ikarakara ikaza n'ibyago n'ibyorezo, bishatse kuvuga ngo dukoze neza tukubaha Uwiteka twatanga umugisha mu gihugu. Rero umukristo afite umumaro mu gihugu, ashobora gutuma kibona umugisha, kimwe nuko gishobora kubona umuvumo ku bwe. Yego. Mama, hanyuma iyo umukristo ashobora guhesha umugisha igihugu cyangwa akagihesha umuvumo, icyo gihe ni ukuvuga ko bigaragaye muri iryo torero. Mita nibaza nkavuga ngo niba hari abantu basambana bari mu itorero, abandi bagakora ibyaha bari muri iryo torero, hanyuma ni izihe mbuto zizagaragarira igihugu?
Okay, reka tuyoborwe n'iri jambo ry'Imana dusoma mu butumwa bw'iziko bwanditswe na Matayo igice cya gatanu umurongo wa 13 baravuga ngo muri umunyu w'isi mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki nta cyubu kimaze keretse kujugunya hanze abantu bakawukandagira aya magambo yavuzwe n'umwami Yesu ari kubwira abigishwa be n'intumwa ze nyine bari baramuyobotse arababwira ati mwe mwamenye ukuri rero kubera ko mwamenye ukuri muri umunyu w'isi ni ukuvuga ngo ni mwe mugomba gutuma isi imera neza isi iryoha nk'ibingi binyine mama Charlene yavugaga none rero iyo abantu bakabaye umunyu w'isi aribo bahindutse abanyabyaha bikagaragara ko nta mbuto bari kwera ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye cyane kandi kirahangayikishije kandi binariho biriho cyane mu matorero abantu bamenye Imana abantu b'abakozi b'Imana abantu ba bazukuri n'abantu bavuga ko bazukuri bataye umurongo bari gukora ibyaha nkana bigatuma kwa kuba umunyu w'isi bivaho nuko ngo abantu barakayutse umunyu wakayutse nta kindi ubukimaze uretse kuwujugunyaze ugakandagirwa ni ukuvuga rero ngo dufite agahinda kenshi cyane mu mitima kuko abakabaye umunyu w'isi barakayutse bari gukora ibyaha nkana bigatuma isi igira akaga isi ifite akaga kubera abantu bitirirwa izina ry'Imana nibyo amashariyeni yavugaga ni ukuvuga ngo niba twaramenye Imana tukica ukuri nkana tubizi turi gukurura isi akaga ibihugu byacu turi kubiteza ingorane kubera ko turi gukora ibyangwa n'Uwiteka kandi twarasogonye tukamenya neza ko umwami wacu agira neza ni ikibazo gikomeye cyane ni ikibazo gikomeye twasabaga abantu gutekereza kuri iki kintu kubitekerezaho cyane bakareba kaga isi ifite bantu mwamenye Imana akaga kose isi ifite nitwe reka nanjye nishyiremo nitwe turi guteza isi akaga kuko twamenye Imana twarangiza tugakosa kuko kwa ijambo ry'Imana yavuga ngo abantu bitirwa izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga bagahuza umutima bagashyira hamwe bakava mu nzangano bakava mu matiku bakava mu bugome bakava mu busambanyi bakava mu byaha byose bagaca bugufi bagasenga ngo nanjye nzumva ndi mu ijuru mbatabare mbakirize igihugu iryo jambo muritekereze abantu bitirirwa izina ry'Imana birasaba ko dusubira ku isoko bantu bakava mu bibi uyu mwaka tugiye gutangira umwaka wo kwisubiraho umwaka wo kugarukira Imana umwaka wo guca bugufi gusaba Imana imbabazi kugira ngo twikizanye n'imiryango yacu twikizanye n'ibihugu byacu turumva icyo twababwira bene data aha papa ndagira ngo ahangaha mbaze ikibazo wenda ariko ibi bya ibintu biri kugaruka ku bantu ba umunyu n'abantu ba bakagombye kuryohera abandi utaryoha kubera imico mibi cyangwa y'ibyaha noneho nkahita nibaza nkavuga se mu itorero habamo ibyaha ubundi nyirizina ikiti itorero itorero kibamo ibyaha cyangwa ibyaha ahubwo byakabaye mu kindi kintu kitari itorero ibyaha bizanwamo ntago biba amahubi bizanwamo n'umwanzi okay ubundi ikibazo gikomeye buriya cyane ndenda abantu batibazaho bira dufite abagabo babiri bo ariko mvuga umwe n'ubukomeye imana yacu irakomeye amen ariko ikaba ifite umwanzi satani n'umwanzi w'imana n'abantu satani arwanya iby'imana igenda yubaka cyane ku buryo mbese satani ashyiramo imbaraga zishoboka zose kugira ngo asenye ikintu cyose imana yubatse nibyo ikintu cya mbere imana yubatse burya ni umuryango famiye yego yego burya muri Edeni imana ishingira Adamu Eva iriya ni organization ya mbere ni gahunda y'urufatiro y'imana yego yibanze umuryango burya ni ikintu gikomeye muri gahunda imana ifite yego habanza umuryango hagakurikiraho itorero cyangwa se church n'igihugu yego
ubwo Satani yahise ako kanya bidatinze ajya gusenya umuryango. Mbese gahunda ya mbere organization Imana yakoze ya mbere ya famiye Satani yagiye kuyisenya muri Edeni kandi asa nk'ubigezeho. Asa nk'aho yabigezeho ariko Imana ntigitsindwa nyine urabyumva ariko Satani yakoze ikintu gikomeye cyane cyo kugerageza gusenya fondation cyangwa ikintu Imana ihereyeho nk'urufatiro mu kuruganiza gahunda zayo umuryango. Ubwo bivuye muri Edeni yatubiza noneho mu itorero turi kuvuga ku itorero cyangwa se church uyu munsi. Buriya niba hari ikintu gihangayikishije Satani gikurikira famiye ni itorero. Itorero ni ikintu kibangamiye Satani ku buryo bukomeye cyane kuko itorero riramutse rikoze umurimo waryo neza abarimo bagakizwa abakozi b'Imana bagakizwa abakristo bagakizwa bakagendera mu murongo w'Imana Satani yaba yatsinze n'imizi rwo niyo mpamvu Satani akuri ko ashoboye ku buryo ashaka kuyinjirira mu itorero nk'ibyo ruvuze nta cyaha kiba mu itorero ahubwo kizanwamo n'umwanzi. Ubwo Satani iyo yabashije kwinjira mu itorero abageze ahantu hamuryoheye cyane kuko aba ari gusenya gahunda y'Imana ikomeye Imana yashyizeho. Kandi uzitondere n'intambara tubona mu matorero yacu Satani akunda kujya ahantu mu itorero rifite imbaraga z'umwuka. Yego. Itorero risenga cyane. Niho yatakaga. Ashakisha cyane uburyo yajyamo akanyeganyeza akabisenyagura kuko yabikoze. Abakozi ikintu kibi cyane. Icya mbere abaciye intege abakozi b'Imana barimo n'abakristo barimo kandi ababujije abandi kwinjira mu itorero. Kandi bityo akabateje akavuyo katuma n'igihugu kigira ibibazo. Yego. Ibibazo. Urumva igihugu yo mu itorero hajemo umuvurungano n'ibiki byose harimo n'abafungwa. Aha. Pastor aho ngaho wenda turi no kwerekeza no kumusoza. Mu gihe ibyo bibaye bibaye aho uretse ko ngiye ntemera kuba no mu itorero ngo ngiye ntemera kuba mu idini. Yego yego. Kubera ko iyi ni indi debat nagarukaho. Itorero riboneka n'ibitaboneka. Yego kuko nibwira ko icyo Kristo yavuze ko ryubatse ku rutare ntacyo ryaba sibi ahubwo hanyuma iyo ibi bibaze kubaho bikagaragara muri ba bantu babasenga baraho hanyuma leta ikaba igihugu kikaba gishobora kwinjira muri rimwe aho ngaho rikaba ryashobora kugira icyo rikoramo rikaba ryagiraho ifunga tuzarenganya igihugu kandi cyaje gukumira bimwe mu byatumye umunyu kayo kandi igihugu ari umubyeyi ntago twaranganya igihugu aho igihugu kiri mu nshingano zacu burya baza mu izina ry'Uwiteka nuko kuko ubutegetsi bwose buva ku Mana kandi abategetsi ngo ntibahereye inkoni kugira guterarya umubaroma niho babivuga ni uvuga ngo ubutegetsi bufite inshingano nyine byo gukora umurimo wabwo kandi burabyemerewe urabyemerewe kuko ubutegetsi bwose buva ku Mana iyo iby'umwuka bitashoboye gukemuka mu buryo bw'umwuka bose Imana irahakoreye yego ubutegetsi rero nta kosa bufite iyo buje bugakurikiza amategeko y'igihugu bugahana bugije amategeko ni oke rwose nta kibazo kirimo. Reka dushimire abakunzi bacu bakomeje kudukurikirana ku bw'insanganyamatsiko ariko wenda dusoza reka tuvuge ngo uruhare rw'amatorero n'amadini n'ubu rwo kubaka n'ubu rwo guha umusada igihugu rwo kongera kujya kurushya ubuyobozi bwo kuza ahubwo baba bafatanya bikorwa na leta kugira ngo babunganire baba ijisho ry'ubuyobozi kandi abandi nabo bagikora ibyo nyine hamwe no gukumira kuba intaza mu bandi bashobora kuza gukizwa kuba intaza gushyira icyasha ku itorero buryo ku idini cyangwa se reka tuvuge ngo abo bantu nabo bamenye icyuri ku ijambo ry'Imana. Reka dusoze dusaba pasiteri papa kudusengera. Yego yego mwami Yesu wakoze cyane kubana natwe muri iki kiganiro kandi tuvuze byinshi guhesha icyubahiro. Yego turasabye kugira ngo ubiherekeze aho bizagera hose bizatanga umusaruro kandi bizaguhesha icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana ishimwe. Amen.